reka ngusoze kandi mwifurize ibyiza ukurikira dashi dashe ti umunsi ku wundi dushimira umuryango mugari wabamaze gukora sabusarabe muri rusange njye ugusoza kandi ukwifuriza ibyiza nitwa kirimandasinga nimero ya tuganire ku nkuru nyamukuru zibyutse zivugwa mu rwanda ndetse no hakurya y'imbibi z'u rwanda ziba zanditswe mu bitangazamakuru bitandukanye yaba mu rwanda ndetse no hakurya y'imbibi z'u rwanda akaba mu karere ka huye mwarimu kazi wari umaze igihe gito abyaye urupfu rwe rukaba rwatunguye bagenzi be perezida kagame yasabye abagize guverinoma guhoza umuturage ku isonga ako kandi izungura ryose rigomba kukorerwa imbere ya noteri uamenya n'izindi mpinduka ziri mu mushinga w'itegeko mushya akaba rizaba mushyaeziize umuryango soit ivile zirasaba kuzamura imikorere ya poste sante kuko zifitiye akamaro abaturage ariko hirya no hino mu gihugu urasanga hariaho ibintu bitameze neza akurya y'imbibi muri m demokarasi ya kongo umutwe m wafashe agace ka tamenyerewemo imirwano kandi akaba ari n'agace gakungahaye ku mabuye y'agaciro izo ni izo nk'uruhare rw'ishyirero nyamukuru tugiye kwiyitaho duhereke icyuma kuri igihe cyanditse ko perezida kagame yasabye abagize guverinoma guhoza umuturage ku isonga aho rimwe na rimwe nk'uko dukunda kubivuga usanga hari abayobozi bakora ibikorwa bidashyira umuturage ku isonga ahubwo ugasanga umuturage ibikorwa bimwe na bimwe biramushyira ku musonga nk'uko tugenda tubona ingero nyinshi zigenda ziva hirya no hino mu gihugu ni ku mugoroba k'uruyi wa gatatu tariki ya makumyabiri werurwe na makumyabiri na kane perezida kagame yasoje umwiherero w'abagize guverinoma wari umaze iminsi ibiri ubera mu ntare arena i Rusoro mu karere ka gasabo umujyi wa kigali abasaba witabiriye guhoza abaturage rwose ku isonga guhora bazirikana iterambere ry'umuturage hanyuma umuturage kandi akaba yaba kwisonga ni umwiherero waganiriwemo ingamba zitandukanye zigamije iterambere rirambye biturutse ku gukorera hamwe nka ekipe itsinda kandi nk'uko byagiye bigaragara mu myaka isaga makumyabiri turi mu mwaka wa mirongo itatu aho u rwanda rumaze imyaka mirongo itatu rwibohoye hafi kuzura. hari hario byagiye bigaragaza ko gukora nka ekipe kandi itsinda byatange umusaruro bityo na ryaterambere umuturage yifuza rikarushaho kugeraho nubwo rimwe na rimwe hari abayobozi batandukanye ubona intambwe zabo zitajyanye n'intambwe z'icyerekezo umukuru w'igihugu aba yarashyizeho muri rusange ubutumwa bwashyizwe hanze n'ibiro by'umukuru w'igihugu viraje urugwiro bugaragaza ko perezida kagame yasabye abayobozi kugira ibakwe ryo gushyira imbere abatura mu byo bakora byose bagamije gufasha igihugu kugera ku ntego cyihaye intego y’uyu y'umwiherero watangiye tariki ya cumi n'icyenda urwego rwa bibiri na makumyabiri na gatatu ari ku kabiri iki cyumweru ni ukurebera hamwe uko abagiye abayobozi barushaho kugira uruhare muri gahunda zigamije kugeza u rwanda ku ntego rwihaye mu by'ubukungu imibereho myiza n'imibereho myiza y'abaturage kubera ko mu none nanone muturage badafite imibereho myiza ibyaba bikorwa byose a nko kugosorera mu rucaca ni mu gihe kandi u rwanda rushaka kuba igihugu gifite amikoro aringaniye mu myaka icumi n'umwe iri imbere kuvuga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na gatanu aho mikoro y'u rwanda mikoro y'umuturarwanda mikoro y'umuturage w'u rwanda agomba kuba yazamutse ndetse n'igihugu gikize mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itanu ntabwo ari kera kuko ni mu myaka nanone muri makumyabiri n'itandatu iri imbere turi na makumyabiri na kane bibiri na makumyabiri na mirongo itanu bivuze ko ari imyaka makumyabiri n'itandatu iri imbere aho u rwanda uzaba ruri eh, mu bihugu byaba bifite amikoro afatika rero ni igikorwa kimaze kumenyekana kuko kimaze no kumenyerwa na abayobozi batandukanye ba mu rwanda no hakurya yimbi z'u rwanda n umwiherero uzwi kuko ubu ngubu umaze imyaka 20 umwiherero wa mbere ukaba ye muaabmwaka i b na kane ubukabonge mu mwaka na makumyabiri na kane kandi bburi mwaka ukabona ko rero ari ibintu byiza hoayo mu nzego zitandukanye bava mu biro bagahurira mwe eh, n'umukuru w'igihugu kugira ngo bungurane ibitekerezo kubyo barushaho imfungano zabo kuko rimwe na rimwe usanga hari abayobozi hirya no hino mu gihugu bakora ibikorwa na none ugasanga ibyo baba bakuye mu mwiherero biba byinjiriye mu gutwi kumwe bigasohokera mu kuntu twizere ko muri uyu mwaka w'ibihumbi na makumyabiri abana abiri na kane impanuro bahawe n'umukuru w'igihugu nk'uko asanzwe n'ubundi adahwema kubaha impanuro muri rusange bavuga ko impanuro zitanga ahubwo abazakira akaba aribo bo bamutenguwe ntabwo yaba yibeshye kwizere ko rero impanuro bahawe muri uyu mwaka zitazaba amasimbuza cyicaro ahubwo koko ibyo bikorwa byabo imigirire y'umuyobozi ikaba ari imigirire ituma umuturage aba ku isonga koko umuturage akabona ibimukwiriye kandi ku gihe kubera yuko buri gihe rwose no muri mu myanzuro ya kongere ya fpr yabaye mu myaka ishize yagiye bigaruka rwose ko umuturage agomba kuba ku isonga bikava mu mvugo bikajya mu bikorwa ariko nanone hari aho usanga hakeye mu gusobanukanya ubwo bagisobanukanya rero n'abagenda cyaba ari ikindi kintu kugira ngo bisubizereho bakore koko ibituma umuturage aba kwisonga umuturage sake serivisi ayibone kandi ku gihe nta kiguzi service serivisi isaba iguzi kandi cyagenwe ariko bya bindi byo kuna umuturage hirya no hino kugira ngo batange e, e, ruswa cyangwa kinukidogo icyo bita ruswa muri rusange e, ibyo ngibyoa gaca ukubiri nabyo byari tugenda tubona n'ubundi hirya no hino mu gihugu umuturage amara imyaka icumi yiruka aburana ibye kandi akaba kuba ahabwa nta mpananiza nk'ibyo twagarutseho mu makuru yacu twakugejejeho ku munsi w'ejo aho twavugaga abaturage badahabwa ingurane ku gihe kandi itege isoko risobanutse rivuga ko iminsi yakagombye kuba ari iminsi ijana makumyabiri yarenga iminsi ijana makumyabiri umuturage atarabona ingurane yemerewe yasinyiye akaba yasubishamo agaciro bakagaruka gupima bakamwongerera agaciro kuko uko umunsi ugenda uvaho niko agaciro k'ibikorwa remezo agaciro k'ibintu karushaho kugenda kazamuka ndetse rimwe na rimwe n'abahanga mu by'ubukungu baka ugeranyije nuko idolari rigenda rizamuka umunsi iku wundi byagakwiye rero ko ibyo bikorwa byose biba bivugwa ko bigamije gushyira umuturage kwisonga byakakwiye kuva mu mvugo bikajya mu bikorwa dukomeje kandi amakuru ari kuvugwa mu bitangazamakuru by'u rwanda mu nyemerere twerekeze mu karere kahuye amakuru mu cye cyane cyane cyanditse urutunguranye rw'umwarimu mukazi wamaze igihe gito abyaye urwo rupfu rukaba rwatunguye bagenzi be ese byagenze bite bitewe n'umwarimukazi yaba yarazize igihugu umwarimu muri rwe rwose abarimu n'ingenzi ubugenzizi mu iterambere ry'igihugu kuko uburezi bakubwira yuko ari urufunguzo rw'iterambere kandi nta mwarimu urimo n'ubwo burezi ntabwo bwagerwaho umwarimu ukaze rero wigishaga mu ishusho iri iherereye mu karere ka huye mu majyepfo utuyi rutunguranye bitungura abo bakoranaga ndetse n'abandi ikinyamakuru umuseke amakuru y'uko uwo mwarimu kazi witwa nyiransabimana teresa w'imyaka mirongo itatu n'irindwi y'amavuko yigishaga mu rwunge rw'amashuri rwa gafumba gurupe sikorere gafumba mu ishuri riherereye mu murenge wa rusatira mu karere ka huye kamwe mu turere umunani tugize intambwe nyiransabimana rero yapfuye mu gitondo cyo kuri uyu wa katatu tariki makumyabiri werurwe bibiri na makumyabiri na kane nyuma yo kujyanwa kwa muganga ariko akaza mu umwuka ubuyobozi bw'umurenge rero ni ubuyobozi bw'urwunge rw'amashuri yigishaga aho riragurupe sikorere gafumba akaba umuyobozi w'iryo shuri ari pasiteri wihanganye firemo nyabwike makuru umuseke ko uriya mwarimukazi yari amaze iminsi ari mu kiruhuko cyo kubyara nubwo ngo yabyaye abazwi ariko ngo nta kibazo yari afite kuko yari amaze ibyumweru bitatu abyaye ariko bakaba batunguwe n'urupfu rwe nkuko yabitangaje yagize ati ejo bambwiye ko arwaye inkorora hajya kwa muganga arataha mu gitondo bambwira ko ameze nabi bamujyanye kwa muganga ari naho yaje kugwa nyiransayimana teresa rero gishaga yigishaga isomo ry'ubugenge mu kinyarwanda niko ryitwa ariko mu rurimi rw'igifaransa rikaba rizwi nk'isomo rya fizike mu cyiciro rusange troncome asize abana babiri rero barimo uruhinja rw'umukobwa yari amaze ibyo by'umweru bitatu rero ubwo twakwihanganisha umuryango we muri rusange ndetse n'ishuri rya gurupe gikorere gafumba by'umwihariko abana yigishaga mu cyiciro rusange turombokome kuko iburyo y'umurezi ituma ubuze tuba duhombye umuryango uramuhombye n'igihugu kiramuhombye niyo mpamvu natwe twihanganishije umuryango we ndetse n'abagize urwunge rw'amashuri rwa gafumba yarereragamo muri rusange turacyari mu makuru ari kuvugwa muri iki gitondo yanditswe mu binyamakuru bitandukanye reka dukomereze ku kinyamakuru ingeri akadomo rawa cyanditse ko izungura ryose rigomba kunyura akwa noteri izi ni zimwe mu mpinduka rero ziri mu mushinga mushya w'itegeko rigenga umuryango ryamaze guta itorwa n'abadepite harimo impinduka rero zigamije gukemura ibibazo by'imanza zishingiye ku nyandiko mpamo cyangwa ku nyandiko no gukemura ibibazo by'imanza bishingiye ku nyandiko mpamo cyangwa guhindura inyandiko zemeza ko umutungo runaka warazwe binyuze mu mucyo nk'uko bikunda kugaragara nyuma y'aho umuntu yapfuye yari yaratanze irajye abantu benshi ntabwo bazi ko umuntu ashobora kuba yatanga no ku umuntu badafitanye isano ushobora kuba umuntu rwose mufite uko amuziranye cyangwa se ko mwahuye bikagira uko muhuza ukaba wamusigira wamuha irajye kabone n'ubwo yataba mufite icyo mupfana na kimwe ntaho muhuriye muri rusange ushobora kuba wamuraga ariko nanone ipfuye bitaramenyekanye mbere kandi mu buryo bwemewe n'amategeko niho hatangira kuza ibibazo ndetse n'imanza za hato na hato zigatangira kuvuka niyo mpamvu rero muri uyu mushinga amategeko nayo hari icyo yarebyeho kugira ngo ibyo bintu byose bizajye binyura mu mucyo niyo mpamvu nawe ugomba kubimenya niba koko wateganyira gutanga irajye ukamenya ngo se ni ntangiryorajye kugira ngo utazateza amata kimbirane nyuma mu muryango yaba wo wahaye iryo rage ndetse nabo mu muryango wawe bizajya bikorwa gute n'umushinga rero w'itegeko ufite ariticre cyangwa se ingingo magana ane n'esheshatu turumva ko ni ingingo nyinshi muri rusage ange uri kuvugururwa uh, harimo na bya bindi byo gushyingirwa ku myaka cumi n'umunani no nubwo benshi batabyakiriye neza uh, kubera ko usanga imyaka cumi n'umunani bamwe bavuga yuko uh, umwana umuntu wego ntabwo abakitwa umwana mu buryo bw'amategeko ariko nibwo abakirangiza ishuri ese eh, ukibaza uwo muntu ukirangiza ishuri eh, bamwe bakavuga yuko abana bo mu cyaro kwibaza se abana bo mu cyaro nibo bafite ubwo buryo bwo n'ubushobozi bwo kuba bashaka kuri iyo myaka icumi ino umunani ni naho kandi usanga usangamo ya myaka itanu nta divorce cyangwa se gutandukana bizongera kubaho mbere y'imyaka itanu kuko harimo bamwe babigize bizinesi bashaka amafaranga ariko bitwaje urukundo ibaze nawe urukundo rwitwaje rujya gucucura umuntu niyo mpamvu rero uyu mushinga w'itegeko wa te n’ibyo bijyanye na birimo mu rwego rwo kugabanya izo manza za hato hato minisiteri y'uburinganire itera imbere ry'umuryango mije purofe minisitiri wayo wa maria valentine Dr womari valentine ubwo yasobanuraga akamaro k'umushinga w'itegeko tariki ya cumi n'umunani werurwe mu mwaka wa makumyabiri na gatatu bari kwambere cy'umweru yavuze ko izi mpinduka ziteganyijwe ari ugukemura amakimbirane n'ibiba biri hagati y'abazungura nyuma y'urupfu rwaraze ku bushake abazungura bakunze gushinjanya hagati yabo ko bamwe bahinduye inyandiko cyangwa bahinduye rimwe na rimwe imikono hanyuma bigatuma abantu bisanga bagiye mu manza ikindi ugomba kumenya n'uko ubungubu kuraga ndetse no gutanga umunani wenda kuraga byari umwihariko kuko ntabwo uraga abantu bose ahubwo umunani uhabwaga abantu bose bagukomokaho ariko no n'ubungubu kuraga nabyo nta bimini gutanga umunani ntabwo ari itegeko kuko ushobora kuba watanga umunani ku wo ushaka cyangwa ako wowe wihitiyemo kabone nubwo yaba ari umwuzukuru cyangwa umwuzukuruza cyangwa undi udafite icyo umupfana ibyo byose rero birashoboka hashingiwe rero ku mibare ku mubare wa ba noteri bigenga hirya no hino mu gihugu ndetse na ba noteri ba leta umushinga w'itegeko uteganya ko uraga azategura umurage mu buryo bwa nyabyo kugira ngo hirindwe impimbano ariko uba uriyo mpamvu iryorage rigomba gukorerwa kwa noteri agashyiraho rwose ya y'umutuku hanyuma ibyo bintu bigakemuka neza cyane na nyuma hazabaho ibijyanye n'imanza bagasanga ibintu byose inguni zari zifunze mu ngingo magana atatu mirongo itandatu na karindwi y'uwo mushinga w'itegeko iteganya ko uburyo bwo gutegura umurage mu nzira nyazo ko ari ikorewe imbere ya noteri cyangwa ushinzwe iranga mimerere waho uraga atuye iwe aho utuye aho ngaho utuye cyangwa ucumbitse aho utuye cyangwa ucumbitse ushinzwe irangamimerere ni inde rero ushinzwe irangamimerere ni wawe ndi mwita eta etasivire wo ku murenge bwo bivuze ko ushinzwe irangamimerere mu mirenge magana ane na cumi n'itandatu dufite abashinzwe irangamimerere magana ane na cumi na gatandatu hirya no hino mu gihugu buri murenge uba ufite ushinzwe irangamimerere ubu ngubu ari abaturage by'umwihariko hakaba hari n'abandi rero ba noteri bigenga kubera yuko uriya usanga rimwe na rimwe udufaranga twa serivisi aca cyangwa abashyira mu isanduku ya leta bari duke ugereranyije na noteri wigenga ariko nanone kubera ko nanone abamugana bari benshi wowe ushobora guhitamo hari kugenda akaba ari weho ujya ku wigenga ukishyura umwanya wawe na wo ukawubika ukajya gukora ibindi urumva ko bantu babiri we bemerewe kuba bakora hakorerwa rero iryo iryorajye mu buryo bwemewe wamaze kuritegura neza hanyuma rigakorerwa imbere ya noteri wigenga cyangwa ushinzwe irangamimerere waho utuye cyangwa aho ucumbitse ushinzwe irangamimerere cyangwa noteri rero nibo bazajya babika inyandiko y'umwimerere kandi mu gitabo cyabugenewe hakandikwamo itariki bikoreweho hamwe n'izina ry'utanze umurage aho atuye cyangwa yabaga ndetse na none inyandiko y'irage ikanabikwa hifashishijwe ikoranabuhanga urumva ko rero databezi izajya iba ibitse neza ibintu byose bihari nyuma abantu ni batangira gutera sakwe sakwe nibajya kushinzwa irangamimerere bacyangwa se iryo wahawe iryorage avugaati ariko hawe mu buryo bwemewe n'amategeko ne kimenye nikmeyenyi twarikoreye kushinzwa irangaimerere wenda ryo murenge wa Kakiru mu karere ka ati hari ku itariki basanga mu buhanga ibintu birasobanutse bityo nazamanza za hato na hato birinde kuba azabaho izo nyandiko rero kandi nizo mushinga w'itegeko uteganya ko zigomba kugirwa ibanga zigahabwa bene ku uragwa nyuma y'uko uwarazwe yapfuye izo nyandiko zitangwa nyuma izo nyandiko zose kandi z'umushinga w'itegeko uwo mushinga w'itegeko uteganya ko zigomba kugirwa ibanga zigahabwa bene kuragwa nyuma y'uko uwarazwe yapfuye eee uwarazwe yapfuye rwose zigomba no kugirwa ibanga rimwe na rimwe usanga ari kwibanga abantu bararagize icyo bibagiwe depute justine mukobwa yavuze ko imiryango imwe n'imwe mu rwanda ibanye neza ku buryo ifite umukuru w'umuryango wemewe kandi wubashywe na buri wese ku buryo iyo umubyeyi ari hafi gupfa ahishura irage umuntu yizeye mu muryango kandi ubahwa n'abandi bagize umuryango nubwo bitabujije yuko ari nawe usanga biteza ibibazo cyakora depite mukobwa yabajije niba iki gikorwa cyaba gifite agaciro igihe kitanyuze kwa noteri minisitiri dr mujamariya wa mariya ntabwo ari mujamariya wa mariya valentine yasobanuye ko n'imiryango ibanye neza igomba kujya kwa noteri kuko ntawamenya

avuga ko amategeko abereyeho kurinda no gukemura ibibazo akaba rero yaranavuze ko bazafasha kurinda amakimbirane mu muryango dore ko n'amakimbirane mu muryango nayo akomeze kugera hejuru kumenyekanisha rero irage nabyo bizajya bibaho kuko ingingo y'umushinga wri tegeko iteganya ko mu minsi mirongo cyenda nyuma y'urupfu rw'umurage umukuru w'umuryango ashyiraho itariki yo gutangaza irage ryakozwe ku bushake kubazungura banyakwigendera iryo rage rigatangarizwa umuryango muri rusange kuri iyo tariki kandi haba hari abashinzwe ibijyanye n'izungura umuntu ushaka akaba y kwitabira icyo gikorwa uwo ushaka wese ngo ashobora kuba yakwitabira icyo gikorwa nk'uko biri mushinga w'iryo tegeko umushinga w'itegeko kandi ugena ko mu gihe iki gihe kitubahirijwe umuntu ushaka ashobora kuregera urukiko rubifitiye ububasha urugo rwaho nyakwigendera yari atuye cyangwa yabaga handi yakoreye irya rage kugira ngo ategeke gutanga aza bategeke gutangaza iryo rage rye ryemerwe mu buryo bwemewe n'amategeko inteko ishinga amategeko n'umutwe w'abadepite wemeje umushinga w'itegeko tariki ya cumi n'umunani buri rwego umwaka wa bibiri na makumyabiri na kane kandi uzasuzumwa na komite y'abadepite ishinzwe bishinzwe mbere y'uko utorwa n'inteko rusange muri rusange hari n'izindi ngingo z'uyu mushinga w'itegeko tuzana tuganiraho muri rusange bijyanye na biriya za gatanya nabyo tuzabiganiraho turebe uko izagikorwa ibizajya byubahirwa turebe bijyanye no gusezerana biriya byo gufata ku idarapo nabyo bikaba byarakuweho kuko rimwe na rimwe wasangaga hari abantu bakinira ku idarapo umuntu ntiyabura kuvuga gutyo ariko urakora rimwe wasangaga hari abantu rwose ibintu byagoye bikabasumba pe bakaba iciro ry'imigani hirya hano hino ku mbuga nkoranyambaga ubwo ngubwo rero ntabwo bazongera gufata ku idarapo ahubwo ushinzwe irangamimerere niwe uzajya ufata ku idarapo ahamya indahiro zabo ibyo ngibyo n'impinduka nyinshi tuzagenda tuganiraho muri rusange kugira ngo nawe ukurikira hadashe dashe tivi usobanukirwe nawe ejo utazakenera gukora iyo serivise ugasanga usa nkaho utunguwe muri rusange ni nako kandi ikinyamakuru musake cyanditse ko sosiete civile irasaba leta kuzamura imikorere ya poste do sante e, poste do sante kugira ngo zirusheho gukora neza kuko posite dosante wavuga ko ari iryo vuriro rya leta ryegereye nubwo ari, ari aya leta ariko naho yeguriwe abikorera wasanga rero ivuriro ryegereye abaturage aho umuturage ashobora kurwara agahita ajya kwivuza kandi agakoresha mituweri bityo bikaba byamufasha ntarembere mu rugo kubera yuko usanga no hirya no hino mu byaro za posite do sante zirahari nubwo ari naho zitari ariko ugasanga byibuze zarafashaga akamaro kazo ntawe utakumva kandi karazwi kubera ko ari naho usanga umuturage bigoye kugira ngo abe yabagera hafi ya farumasi bitewe n'aho atuye ariko iyo posite do sante ikaba ari igisubizo kugira ngo ubuvuzi bube hafi mu rwanda ssngora ryakozwe n'umuryango wa id rwanda kfitaye na Societe Civile Rwanda soit Society Platform ryasanze hari imbogamizi zikibangamiye amavuriro yibanze azwi ka post d sante bityo ngo izo poste d sant zitange umusarurozazitezeho zifashe e umu yivurize zi hafi kandi imusansa n'iminsi irusheho kwicuma igenzura rero ryakozwe mu karere ka ngororero kamwe mu turere turindwi tugize intara y'iburengerazuba ryasanze amwe mu mavuriro y'ibanze herifu posite cyangwa se posite do sante mu rurimi rw'igifaransa adakora buri gihe ngo akoranwe iminsi ukibaza se iyo umuntu agiye kurwara kurwara bigira iminsi umuntu waba udukurikiye muri aka kanya tubwire niba kurwara bigira umunsi kurwara biraguteguza reka kukugenera n'umunsi uzajya kwa muganga ibyo ntabwo ari byo rwose kubera yuko rwose ngo haraye posite do sante rwose ngo zikora mu minsi mike mu cyumweru hari na posite do sante rwose ngo na gato zamaze gupfufunga imiryango imiryango yazo ikaba yaramaze kwegekwaho kandi zarifatiye runini abaturage ugasanga ari abaturage arakora urugendo rurerure ajya kwivuza no no bushobozi bwo gutega cyangwa baheka cyarimo imbogamizi zikomeye izindi poste do ngo tabwo zifite abakozi bahagije zindi zabuze abazikoresha ngo banga gukorera mu cyaro cyane cyane cyaro rwose ngo cyangwa ahantu hagoye kugera ariko hari nibindi bitavugwa bitavugwa nanye nanye ndaza kongeraho ibindi ko ubwo bushakashatsi usanga butarabigaragaje ndabyongeraho bituma izo poste do cyaeyaooseibindi zidakora cyangwa se abikorera batazifata kugira ngo bazikoreshe hari abikorera ku giti cyabo mirimo bagamije inyungu cyane cyane kuruta kari ya mavuriro y'ibanze ykagiriye abaturage aho ngo intego yayo ari ukugabanya umwanya n'ingendo abaturage bakoraga bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi sosiete civili isaba reta rero kongera abakozi ababyaza n'abaforomo bimwe bimwe yasonera akagera bimwe yasonera ariya mavuriro bakongera ubushake kubikorera bashaka kuyakoresha aha ako ngako ko gusonera rero gashobora kuba ntakagera wenda aho gahurira n'icyo nashaka kongeraho kubera yuko ziriya pose do sante ziyegurirwa abikorera yego ariko niba umuturage aje kwivuza akoresha mituweri do sante

ibyo ni bimwe rero mu bituma izo poste do sante rwiyemezamirimo bimwe na bamwe bangaha kuzikoreramo izo mu cyaro rero ugakubitiraho yuko ngo n'abaza kwivuza n'abafite n'ubwo bushobozi bwo kuza kwivuza bari bakeya haza bakeya ugasanga n'aya mafaranga ndetse n'ibyo warwiyemezamirimo aba yashobye n'abakozi ahemba bigoranye kugira ngo abe yagaruza bagahitamoo ko bakwifatirizo mu mijyi kuko ziba zifite aba urujya no ruza rw'abantu benshi umunu ko ziba zifite abazigana benshi hanyuma rero ugasanga kirimo imbogamizi nyinshi mu kiganiro kigaruka ngo ku mbogamizi n'ibibazo bihari mu gukemura ibibazo muri poste de sante kikaba cyara atambutse rwose kivuga kuri ibyo bibazo kigaragara muri izo serivisi dr colin ntiha bose umuyobozi muri minisiteri y'ubuzima ushinzwe amavuriro n'ibigo bya leta yavuze ko poste do sante amavuriro y'ibanze yashyizweho kugira ngo zegere abaturage avuga yuko rwose ngo kugira ngo zegere abaturage zigabanye n'igihe cy'iminota mirongo irindwi ku muturage yakoreshaga ajya gushaka serivisi zo kwa muganga bivuze ko mu rwanda mbere y'uko poste do sante zishyirwaho umutu turage yakoreshaga isaha n'iminota icumi ajya gushaka serivisi z'ubuvuzi avuye ku mujyanama w'ubuzima ku rwego rw'ibanze akajya ku rwego rwisumbuye ku urwego rw'ibanze ngubu mu rwanda ni urwego rw'abajyanama w'ubuzima umujyanama w'ubuzima nawe ashobora kuba yagufasha cyane cyane kuri ndwara zohoreje cyane nkamalariya nizindi zoroheje hanyuma iyo minota rero urumva urumvako yari myinshi san'minota icumi urumva ko cyari gihe kirekire dria yose ravuga ko posite do sante e zatangiye mu mwaka biriicendabmyraa urumva ko imyaka ishize n'icumi n'itanu zikaba zaratekerejwe nk'urwego rw'ubuvuzi ruri ku rwego rw'akagari hari poste do sante rero igihumbi maganabiri mirongo inani n'ebyiri mu tugari bihumbi bbiri n'ijana na, na mirongo ine n'umunani urumva yuko ari nka kimwe cya kabiri cya posite do sante zaba zifuzwa niba ku rwego rw'akagari barifuzaga yuko hashobora kuba haba hariho posite do sante urumva yuko nanone intego ntiragerwaho kuko wumva ushobora gusanga ari mirongo itanu na ku ijana ugereranyije utwo tugari zirimo ndetse n'utugari igihugu gifite minisantere yari ishaka kongera zikava kugumbimgabir mioo aninebyiri zikaba zagera ku gihumbi na magana rindwi nkuko byatangajwe kandi ngo akamaro kazo kakaba kazwi busanzwe rero poste de sante zirimo ibice bibiri hari fst enertien zimeze neza ngo na second enrtin ngo ariko uh, zose twifuza ko zaba nziza zigafatanga n'ubuvuzi bw'amaso n'ubw'amenyo kandi zikanabyaza izoni serivisi rero zakomeye kuba zikorerwa hariya koko ku rwego rw'ibanze rw'akagari aho umuturage nawe iyo serivisi ayibonera hafi akaba rero ari byo bifuza ko byagenda neza ndetse n'abikorera badakora neza nabo bakarushaho Eh, bakarushaho kwihugura ndetse eh, no kukora no gutanga serivise nziza ho niba hose avuga ko hari poste do sante hari poste do sante eh, zagiye eh, zigaragara ko zidakora neza rwose zigafunga ngo nizidakora ngo zikaba zigera kuri gatano ku muri za zindi zi igihumbi za zindi igihumbi magana inani n'ebyiri nazo ngo ntabwo zikora neza harimo gatanu kw ijana zidakora neza zakbombye kuba zikora neza kugirango zirusheho gutanga umusaruro akaba ri nabyo natwe twifuza kugira ngo umuturage nababone nziza kandi burusheho kora ko nzima n'ubundi gutura mu bubiri muzima kugirango terambere twifuza ntago twarigeraho kandi turwaye dufite ibibazo by'ubuzima rero dusoreze hanze y'imbibi z'u rwanda mu Republika demokarasi ya kongo fetr yafasha agace kabihambwe imirwano ikomeye

bagashaka abuhake reko urako biragoye ukuntu wasobanura yuko hariyo n'ingabo z'umuryango w'abibumbye roni ingabo za mumesiko zimazeho imyaka isaga makumyabiri ariko ukibaza igisirikare cy'isi gute cyajya gushaka amahoro kugarura amahoro ari igisirikare cy'isi kikamara iyo myaka kitaragarura amahoro ahubwo rimwe na rimwe ugasanga kirimo no kwifatanya n'iyo mitwe yitwaje intwaro ahubwo haba harimo iyo mu nyungu zayo bwite ntabwo ari mu nyungu rusange isoko rero rya isoko ya makuru ya rwanda Tribune iri mu burasirazuba bwa kongo mu gace kabihambwe muri grupoma ya kabiri vuga ko imirwano ikomeye yaramukiye muri ako gace aho nyeshyamba za 23 zari zigaruriye gace ka bihambwe nyeshyamba za 23 zahanganya amasaha a n'ingabo z'u Burundi zari zikambitse muri ako gace ubu ingabo za leta zik ari iguhungira mu bice ngo bitandukanye birimo agace ka ngungu ndetse na mumbi izigenda ziyabangira ingata bitandukanye bigenda bihuriza kuri iyo nkuru ui ako gace kandi ngo ka ngungu ko ngo abasirikare ba leta y'u y'uburundi biriwe bahungisha intwaro zabo ngo ndetse n'inkomere ko ngo iyo yo ku munsi w'ejo b'u burundi abandi barakomereka ifatwa n'inkomee bvugako nianoyo kumunsi wejuieo siika enshibuundiyamediryemejwee umuvugizi w'umutwe wa pareko igice kiyobowe na generali mutayomba mu kiganiro yagiranye na rwanda atribune w'umuyobozi kandi yashimangiye ko izo nyishyamba zagabye ikindi gitero mu gace ka rubaya agasanzwe nk'ekari kagenzurwa na none na ko n'abarwanyi batandukanye barimo nyatura ndetse n'aba bacancura abazungu snrdefrn fdr ndetse nimbo nirakure harimo n'abandi barwanyi batandukanye bafashwa n'igisirikare cya kongo efagisi ndagushimiye cyane rero niyo makuru twari twaguteguriye yari arimo avugwa muri aya masaha twifurije kugira impagarike n'ubugingo